ni nkaho ubuyisilamu burashaka kwerekana ngo bino bintu bibi wakoraga niba umaze kuno kwezi kwa Ramadhan ubireka rwose fata n'icyemezo unabihagarike burundu mu gisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan umunsi w'igisibo nakubwiye ko ari ukuhera umuseke utambitse kugeza izuba rirenze kuva mu gitondo kugera nimugoroba aya masaha uretse kurya ureka no kunywa ukabireka ntabwo ari ibi byonyine nibikorwa byose bijyanye n'ibyishimo by'umubiri urabihagarika kubera imana yawe no kuvuga ngo kubonana n'umugore kumanywa mu kwezi kwa Ramadhan mwasibye nabyo murabivujijwe uba wishe umunsi wawe keretse mwijoro mwijoro bwo nta kibazo no kuvuga ngo izuba rimaze kurenga ku mugoroba uba wemereye kurya uba wemereye kunywa umugore wawe rwose nta kibazo kuzageza ejo mu gitondo rwose ijoro ryose ariko niba umuseke utambitse Yangu suza kani mwifurizi bihe byiza ukurikiza Isimbi TV nizere yuko umeze neza kandi uri amahoro nizere yuko aho muri mu bihugu bitandukanye mumeze neza nicaye kuri Saint Famille Hotel ndi kumwe na Sheikh Ashraf nyuma y'igihe kinini twaramubuze atacyo tuvugisha yaratwanze Sheikh umeze neza ngugeretse hibya turashimira Imana meze neza cyane ndetse ko twari twarakubuze nari mari nuko umuntu aba ari mu zindi nshingano zindi z'ubuzima kugira ngo impande zombi umuntu azigenze uruhande rw'ibi n'urundi ruhande byose bigendere cyarime kandi neza nta nakimwe gisigaye nibiki bishya ibishya nagahinda tumaze iminsi ku rupfu rwa perezida w'igihugu cya Tanzania ari we Dr. John Pombe Magufuli nagahinda ku bantu bose muri iki gice cy'uburasirazuba ayo wenda ni amakuru mashya ari hanze buri wese azi kuko ni igihombo gikomeye kuba uriya mugabo ku bayisilamu ku batari abayisilamu abantu bose muri rusange ayo ni amwe mu makuru mashya ari hano hanze wenda andi makuru mashya kabiri ni uburyo sabe yanyanze ibyo ngibyo byo ni ibintu bizwi nabyo wenda nshobora kuba navuga icyo nacyo kirahari buriya tugiye mu rukiko buriya icyo nacyo sinzi ukuntu turi buze kugisotinga tukirangiza ahubwo ahubwo ni amahirwe kuba ngarutse kuri kamera z'isimbi kubera ko watwanze rero oya ahubwo nanjye ndabanza mbaze nti kuki mwanyanze kubera ko kubera yuko twakubonye tukanga kuganiriza kubera ko iminsi yose maze ndahari na nimero ndayifite yawe nawe urayifite yanjye ariko habe n'aka message ko kumbaza ati bitumeze gute she byibura ngo menye ngo muranantekereza niyo ntaza gukora ibiganiro ariko akaboneka nka ariko bimeze byibura niko bimeze ntabwo ari tuvuge ko niko bimeze no kuvuga ngo habe na message yo kumbaza makuru habe na message yo kunyihanganisha kuri ibyo byago byabaye ndoreze je waranyihanganisha urumva ko rero mukuri nta cyaha mfite na gitoya ahubwo ndavuga ati sinzi icyo nakoze kugira ngo kamera z'isimbi mari no myaka ntazigeraho Shehe niko yabishatse yari yarafashemo agapoze gatoya twe tumaze gukorana ibiganiro bitandukanye mwagiye mubibona twe tumaze gukorana ibiganiro 10 yarakoze no kwacita ibiganiro 10 akomereza kuri channel ye mundi tukajya tumubona mu biganiro by'abantu bakomeye bavuye za Dubai no mu yandi mahanga akomeye abantu bapoze ikiganiro ijoro rimwe kigira miliyoni 2 umuntu yarakinyereje dudere wa mushehe wawe ahubwo arimo araca ibintu ahubwo hari ikiganiro ko kunyibukije di twize gukorana n'umusore witwa Joe Hatab ubundi niyo mazina akoresha kuri YouTube n'umwe mu basore bakurikirwa cyane nawe afite subscribers bagiye barenga miliyoni 7 ubu ngubu yaje mu Rwanda buri Imana ibateguye gahunda zayo tutabizi twe agiye mu kazi indi mu mujyi ndi kuzerera zerera nshakisha ibirayi by'umugore n'abana abana ariko ntibaraboneka iby'umugore ubwo ngubwo umunara by'umugore n'ibyawe umuntu arampamagara arangije arambwira ati shekhe waje hano ko hari umuntu w'umwarabu ushaka umuntu wavuga icyarabu ukagira icyo umufasha kumubwira ku by'u Rwanda ku byiza by'igihugu nzanirukanka kuyandeba uwo ari we ntazi ko ari kamera afataga kamera arakantunga gutya gusa nka selfie bisanzwe kamera yari afite akajya mbaza twiganirira bisanzwe ntazi yuko ari umuntu rwose unakomeye cyane ayaye twakoze ikiganiro kimwe cy'iminota itarenze 10 cyangwa 12 mu gihe cy'umunsi umwe cyari kimaze kurebwa na miliyoni 2 miliyoni 2 kabisa mu masaha 28 yanteye ubwoba cyane ubu ngubu noneho kimaze kurebwa na miliyoni 4 zirenga ubu mu gihe kimazeho ariko uriya we ni umuntu ugendagenda cyane n'umutuwa akora ingendo za buri munsi cyane mu cyarabu babyita siyahi siyahi ni umuntu ukora icyo bita siyaha siyaha bisobanuye tourism gutembera tembera
imana muri Qur'an iratubwira iti fanzuru famshu fi manakibiha qul siru fil ard mujendisi mwitembere muyigende buryo nibumoso fanzuru muyitegereze ntabwo ari kureba byamasa ahubwo no kureba no kwiga kubera ko isirimo ubumenyi bwinshi iyo tembere imisozi iyo tembere amashyamba iyo tembere amazi iyo tembere mu kirere ahantu hose hari byinshi byo kwiga muri ubuzima bwisi mu bindi bishya wanambaje ahubwo ntabwo nasiga icyo kuvuga ko turi kwitegura umushyitsi nk'abayislam ari wo mushyitsi twita Ramadhan ukwezi kwa Ramadhan ni igisibo gikomeye cyane abayislamu duha agaciro ni ukwezi twubaha kuruta amezi yose dufite mu mezi ya kiislamu ubundi mu buyislamu dufite amezi agera kuri 12 nkuko mu bisanzwe hari amezi 12 no mu idini yacu tugendera ku mezi 12 ukwezi kwa mbere bakwita Muharram niryo zina ryako ukwa kabiri kitwa Safar ukwa gatatu kukitwa Rabi'ul Awwal ukwa kane kukitwa Rabi'ul Thani ukwa gatanu kukitwa Jamadul Awwal ukwa gatandatu kukitwa Jamadul Akhir ukwa karindwi kukitwa Rajab abantu byumva bitwa Rajab dore naho ngaho byavuye ukwezi kwa munani kukitwa Shaaban aba Shaabani suzi ubu ni nako turi mu bunona ubu mu Kiislam turi kwezi kwa munani ariko kwitwa Shaaban ibyo nyine ni bisanzwe nibi nibindi buri ha idini ya ifite imyemerere yaryo niba harantu nigeza kwigisha ibijyanye n'aya mezi mbona abantu baraje muri comments umuntu araje arahurutuye ari umuntu uzakandika ikintu kirekire cyane kigenye no kopoza nyine ariko ikintu twibutsa abantu buryo bigeze ku myemerere y'abantu abantu bose afite uko bemera umukristo azazano nasobanura amezi yabo n'umuyahudi azasobanura amezi yabo n'umwadeperi n'umuki bose baze basobanuye burya imyemerere ntitukaje tuyipfa na Sheikh Ashraf agasobanura aywa nange rero ninza nkicara n'umasobanura ntiyagira umuntu zaturwana ko twese turi bene kanyarwanda nta n'impamvu yo kurwana na gatoya Shaaban rero niyo turimo ariyo kwezi kwa munani twitegura Ramadhan ariko kwezi kwa cyenda abarabu bakera bo kugiye kintumwa Muhammad bajyaga bafata amezi atatu ariyo Rajab kuri anavuze kwa karindwi na Shaaban na Ramadhan guhera mu kwa karindwi kwa munani kwa cyenda Rajab bakagufata nk'ukwezi ko guhinga nuvuga ngo guhinga Shaaban bakagufata nk'ukwezi ko gusukira bimwe byahinze Ramadhan gusarura niyo mpamvu mu Isilamu turi muri Shaaban ubu tuba turi kuhira ibyo twahinze muri Rajab ariko guhinga hano tuvuga si guhinga n'isuka niki ni ugukora ibikorwa byiza nuvuga ngo muri Rajab ni ugukora cyane ibikorwa byiza hanyuma muri Shaaban tukarinda bya bindi twakoze ntabwo ari kuvuga ngo bya bikorwa byiza ukoze muri Rajab uhita ubyangiza usubira mu bindi bibi hanyuma none Ramadhan ugiye gusarura ni ukwezi ko gusiba kwiyegereza Imana noneho gutuza kuba umuntu yarakwiye noneho gushaka impuhwe z'Imana n'imbabazi niko tubifata mu dini y'Uwisilamu hanyuma uri ukwezi kwa cumi bakakwita Shawwal hanyuma kwa cumi na kumwe kukitwa Dhulqaada ukwa cumi na kubiri kukitwa Dhulhijja impamvu bakwitiriye Dhulhijja dhu bisobanuye sahib nyiri ikintu iyo mu cyaro bavuze ngo dhumal bisobanuye nyir'umutungo sahibul mal ubwo iyo bavuze ngo dhulhijja bisobanuye ngo ni ukwezi kuba mu hijja umutambagiro mutagatifu wundi ujye wumva ngo abantu bagiye gukora hijja bagiye gukora umutambagiro mutagatifu Maka iriya hijja rero iba muri dhulhijja niho abenshi bakunze kuyikorera bityo rero ubu turi kwitegura ukwezi kwa Ramadhan ukwezi gukomeye ukwezi abantu biyiriza igihe cy'iminsi 30 cyangwa 29 impamvu mvuga ngo 30 cyangwa 29 nuko mu dini w'Uwisilamu ukwezi gutangira iyo ukundi kwagaragaye ndaguha urugero ugize no kumbaza wenda mbere urambaza ati tuzatangira Ramadhani ryari ndagusubiza nti tuzatangira tariki 16 z'ukwa kane cyangwa 14 iyo cyangwa kubera ikinshyiramo iyo Shaaban ingi turimo tugeze ku munsi wa 29 ukwezi kukagaragara ukwezi uko barakurera bakoresha ibyuma mu kurera mu kirere ntabwo ari ukuvuga ngo munategereza ko Kigali tuzakubona oya bashobora gukoresha ibyuma ndetse niyo abantu bashoboye kukubonesha amaso nabyo birashoboka ku gihe cy'intumwa y'imana hadithi iratubwira ngo tara ni imvugo y'intumwa y'imana iratubwira iti tara annasul hilal abantu bigize gushakisha ukwezi ku gihe cy'intumwa y'imana buri wese agenda areba ko yaharaho yabona ko atungutse kugaragara ibnu umar uyu nguyu yari umunyeshuri w'intumwa y'imana aza kuza kukubona abwira intumwa y'imana ko yakubonye intumwa y'imana irasiba irafunga iririza itegeka n'abayisilamu muri rusange ko bagira gute ko bigiriza so ukwezi rero gushobora kurebwa n'amaso nk'uko abantu bashobora no gukoresha ibyuma nka Saudi Arabia nza kohereza nk'agafoto Ramadhan nijya kugera abasaza baba bicaye bari kurebera muri bya byuma buriya nabwo ni ubundi bumenyi bakareba mu birere byakure bakakureba gutunguka cyane kwagaragaye bagatangariza abasigaye bose ku kwezi kwagaragaye noneho hari n'igihe ukwezi kwihisha mu bicu ntikugaragare
iyo kwezi kwishije mu bicoro niko bashe kugaragara iki giye twuzuza iminsi 30 yuko twari turimo urumva ko niyo 2016 zuko kane cyangwa 14 bisobanuye ngo kwezi ni kugaragara tuza kugaragaye iyo kutagaragaye twuzuza iminsi 30 bisanzwe muri make ukwezi kwa Kiislam kugira iminsi 30 cyangwa 29 29 ryari iyo kwagaragaye 30 ryari iyo kutagaragaye yego kuki murindira kureba mu byuma kuki mutavuga muti iminsi 30 yuzure duhite dutangira igisibo of course urakoze cyane impamvu no kubera ko idini y'uwisilamu dukurikira intumwa Muhammad ibyo yatwigishije nuvuga ngo amahame yagiye atwereka tugenderaho niyo tugenderaho iyo atweretse ukwezi kugira iminsi 29 cyangwa 30 mu bijyanye n'amategeko y'uwisilamu uko niko tubigenderaho ntabwo hazamo ngo kubera iki ngo twe tutagira 30 gusa oya kuko na 29 ukwezi gushaka kuba kwagaragaye kandi yo kwagaragaye rwose ukundi kuba kwatangiye bityo twatangira tugasiba nta kibazo so icyo rero nicyo tugenderaho niyo mpamvu tariki 16 z'ukwa kane cyangwa se 14 aho ngaho niho tushobora kuzatangira gusiba igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan dusaba Imana yuko yazatugezayo tukiri bazima ndetse nasabe wenda shobora no kuzaba yabaye umuyisilamu tukazaba turi kumwe nawe ndetse nuguvuga ngo ashobora kuzaba ari kumwe natwe tugasiba n'ukwezi kwa Ramadhan tugasangira iftari reka twinjire mu kiganiro nyirizina yego abayisilamu inshuti zacu baritegura ukwezi gutagatifu kwa Ramadhan ni ukwezi navuga ngo buri muyisilamu imibare minini umubare munini w'abayisilamu barakubahiriza yego ngira ngo kubera amateka ari nabyo shaje kutuganirizaho yego uko kwezi kubera iki umuyisilamu agomba kukubahiriza kubera iki umuyisilamu agomba gusiba urakoze cyane kubera iki umuyisilamu agomba gusiba mbere na mbere igisibo ni itegeko mu dini y'uwisilamu inkingi uwisilamu bwubatse ku nkingi eshanu iyo bavuze inkingi inkingi z'inzu ni ibintu bituma inzi hagarara ubwo ni inkingi z'uwisilamu ni ibintu bituma uwisilamu bugira gute buhagarara upright bukaba bwemye neza bufite imbaraga umuyisilamu rero kugira ngo yitwe umuyisilamu ibi bintu bitanagomba kubyuzuza muri byo harimo ibireba abantu bose muri rusange bitatu hari n'ibindi bibiri bireba bafite ubushobozi izo nkingi eshanu rero ni zihe inkingi ya mbere ni uguhamya ko nta yindi mana isengwa mu kuri uretse Allah ukanahamya yuko Muhammad ari intumwa y'Imana aya ni nayo magambo umuntu avuga akamugira umuyisilamu burya ntabwo ari kumushyira mu mazi ntabwo ari iyo umuntu avuze ati ndahamya mbikuye ku mutima nkabivugisha ururimi ko nta yindi mana ikwiye gusengwa mu kuri uretse Allah Imana imwe rukumbi nkanamya yuko Muhammad ari intumwa y'Imana ubu ngubu aya magambo ni yakugira umuyisilamu muri twe iyo ni nayo nkingi ya mbere y'ubuyisilamu nirwo rufunguzo mbese rutuma winjira mu rugi rw'ubuyisilamu hanyuma inkingi ya kabiri ni ugusari gatanu ku munsi gusenga gatanu ku munsi umuyisilamu mu bimuranga harimo gusenga kandi twebwe dusenga gatanu ku munsi keretse ku bagore nibo bagira iminsi bamara badasenga urugero nk'igihe bari mu minsi yabo y'ukwezi cyangwa iyo umugore amaze kubyara kugeza igihe azahagarara kubona ya maraso ikigeni cy'umugore adashobora kuba yasari naho ku mugabo nta konje yo gusenga mu buyisilamu agira ikindi kandi gusari mujya mwumva bavuga gusari isala niyo nkingi ikomeye mu buyisilamu kuruta inkingi zose bisobanuye ko umuyisilamu agaragazwa no gusari umuyisilamu udasari nta buyisilamu aba afite ako niko tubyemera mu dini y'uwisilamu isala isengesho nicyo kiranga umuyisilamu hanyuma iyi nkingi kandi reba nayo abantu bose kuko nta utashobora gusenga n'umurwayi asenga uko ameza aryamye udashoboye guhagarara ari ikimuga cyangwa se afite uburema runaka bwo kuba adashobora guhaguruka asenga yicaye ubushobozi bwawe bwose usenga ukomeza inkingi ya gatatu y'ubuyisilamu ni ugutanga zaka zaka bisobanuye amaturo amaturo atangwa kugira ngo akurwe mu bakire agatangwa noneho mu bakene agafashisha abakene zaka ariko ivugwa ahangaha ni zaka ni amaturo atangwa inshuro imwe mu mwaka wose tuvuga ngo urugero iyo umuntu afite miliyoni y'u Rwanda ashoboye kuba yayibika kuri konti ikamaraho umwaka wose ari amafaranga atajya akenera ahangaha humve neza ninde urebwa na zaka ninde urebwa n'aya maturo ni umuntu ushobora kugira umutungo urugero ugejeje nko kuri miliyoni y'u Rwanda ukaba ari umutungo ubitse ahantu ukaba utari mu mutungo ajya akenera afite ibindi bimuhagije ubundi umuntu ufite miliyoni kandi yirwa akoramo buri gihe mu dini yacu yitwa umukene uwo ntabwo ari umukire umukire ni wa wundi ushobora kuba afite emiliyoni cyangwa se miliyoni imwe ibitse afite n'ibindi bimuhagije miliyoni niyo mufatiraho urugero cyangwa nirwo urugero twafatiraho nirwo urugero ntanze ngewe hano nicaye ni ukuvuga ngo uru rugero rw'amafaranga aba afite hari uza amafaranga ubuyisilamu mu mutegeka kutangamo ni 25,000 kimwe cya kangahe ni ukuvuga ngo 25,000 nawe ndagira ngo bari ubwo ni kimwe cya kangahe ni kimwe cya kangahe ndakubazwa ahita umbaza sheikh aha ni ukuvuga ngo nta nubwo bigera no muri kimwe cya cumi ni amafaranga make cyane
aya mafaranga rero w'Islam umusaba tuvuge ngo 25000 niyo bakubwira ngo yatangi ari amafaranga rero natangwa mu cyo bita baitul mal baitul mal bisobanuye ikigega cy'umutungo ikigega cy'umutungo w'abayislamu na amafaranga ajyamo iba ari banki ya Islam hanyuma aya mafaranga niyo afasha abantu bari mu nzego umunani hazamo umukene hakaza umutindi bano bantu n'abantu babiri batandukanye umuntu ashaka ko ari umukene nange yica yo ndu umukene umukene ni umuntu ushaka kubona ikintu kimwe ariko akabura ikindi ashaka urugero turi kumwe umukene ni umuntu ushaka kuba yabona ipantaro ariko akabura ishati akaba yaguze udukweto twiza dufite ariko nta pantaro yaguze nta bushobozi bwayo umukene ashaka kuba yabonye ubugara ariko akabura imboga zo kuburisha umutindi none ni wa wundi udafite byose aba bose bahabwa kuki kuri zaka hanyuma abandi bagira uruhare mu guhabwa kuri ya maturo harimo babandi bavunitse mu kugenda bayashakisha bayakura mu bantu hari kimwe cya 10 bahabwa gito cyane bahabwa kimwe cya 10 kuri wa mutungo w'abavumi w'abavunnye ikitonderwa aha ngaha bahitondere hari abantu umuntu ushaka kuvuga ngo agiye gushakisha inkunga z'abantu kubafasha yabona nka miliyoni agakoramo 300,000 ngo ubwo nawe afashe mu ruhare rwe ibyo ntabwo ari byo no kuvuga ngo umuntu navugwa aha ni wa muntu ushobora kuba yagiye hanaha ajya hanaha azamuka imisozi abiri ibyuya arasonza rimwe na rimwe akaba nawe akeneye kuba yanywa y'amazi akeneye ya tike yakoresheje nakantu gato afatamo ntago ari kuvuga ngo agende ngo niba habonetse miliyoni 5 ngo afateme ebyiri ibi ni ubujura hanyuma ikindi mu bandi babonamo ni abantu binjiye idini w'Islam buri umuntu winjiye idini w'Islam hari uruhare agira kuri wa mutungo utangwa zaka ni kuvuga ngo wa mutungo watanzwe nka zaka wa muntu winjiye idini hari umuntu ushaka kwinjira w'Islam wabo bagahita mwirukana tujya tubabona bakamuziza ko yabaye umuyisilamu bakamubwira ati guhera uyu munsi ntituzongera kukwaburira ntituzongera kukwambika ntuzagere n'icyongera kutubaza uvuye no muri uyu muryango ubaye ikivume aba bantu baza hari igihe babakeneye gufashwa ashobora kuzakenera inzu yo gukodesherezwa kubamo wenda ashobora no kuzagira aho abari kagakenera umwenda kuko ninjira idini ari umukobwa hari ukuntu twikwiza abakobwa bacu urugero azakenerwa kugurirwa ibyo bita hijab cyangwa se jilbab agurirwa imyenda yo kwikwiza agurirwa udukweta agurirwa amavuta niba ari umukobwa n'umuhungu kandi nuko ashobora kuba agiye kurangiza amashuri urugero bakamwirukana ari bo bamwishyurira nta natanu kiriya gihe kino kigega nicyo gitegetswe kugira gute kwita ku burezi bwe mpaka arangije urumva akamaro ka zaka hakazamo n'abanyamadeni hari abantu bafite amadeni yananiwe kwishyura baitul mal mu buyisilamu ifite inshingano zo gufasha abantu bantu kwishyura aya madeni ubwo ni ubuyisilamu ibi ntabwo nshaka kubijyamo bya zaka byahita bitwara ikiganiro cyose inkingi ya kane mu buyisilamu ni sawm gusiba ari nabyo turi kwitegura mu buyisilamu dufite igisibo cy'itegeko aricyo cyitwa ramadhan ibindi bisigaye byose ntabwo ari itegeko hari ibindi bisibo dufite by'imigereka gufunga ku wa mbere no ku wa kane buriya habaye igisibo mu buyisilamu cyo gusiba buri ku wa mbere no ku wa kane ariko icyo bakita sunna ni ukuvuga ngo si itegeko ahubwo ni ubushake ubikoze arabihemberwa utabikoze nta cyaha abibonera hanyuma dufite igisibo cyo gusiba umunsi wa arafa uzawumva arafa ni ryari noneho urabona mu buyisilamu dufite iminsi mikuru ibiri ikomeye amaleyidi ujya wumva ileyidi dufite ibyo bita idul fitri ileyidi yani wa munsi twishimisha tumaze iminsi 30 dusiba iriya bayita ileyidi yo gusiburuka tukagira na yindi nkuru iyo ujya wumva bita ngo ni ileyidi nkuru ileyidi kubwa na ileyidi ndogo iriya nkuru rero ibanzirizwa n'umunsi w'ubanziriza niwo bita arafa uriya munsi nawo ni byiza kuwusiba ku bantu batari imaka batari muri hijja nicyo nshaka gusobanura kubera yuko abantu bari muri hijja uriya munsi wa 9 mu kwezi kwa dhulhijja nakubwiye baba bahagaze mu kibaya cya arafa ku zuba ni nayo mpamvu kuri bo nitegeko ko bagomba kurya kubera iki imbaraga bakoresha izuba ribakubita ntabwo ubuyisilamu bubabwira ngo basibe bo ahubwo ibyiza ni ukurya no kugira ngo babone imbaraga zituma birirwa muri ariya masengesho naho abandi batari muri uriya mutambagiro mutagatifu bo aho bari ku isi yose ni byiza ko basiba umunsi wa arafa tukajya iminsi 3 ya buri kwezi dusiba mu buyisilamu ahandi kuvuga imigereka ibitari itegeko iyo minsi 3 nayo bayita ayyamul bidh iminsi ya beza iryo jambo uzaryumva wenda rimwe na rimwe iminsi ya beza ijambo beza ni igiswahili biva mu cyarabu urabizi igiswahili gifite amagambo cyatiye mu cyarabu beza mu rurimi rw'icyarabu nibyo byitwa albidu albidu nibyo bisobanuye ibara ry'umweru ubundi albayda abyadu bidun bayda ni umweru kubera kiriya minsi bayitiriye umweru ni ukubera ko ukwezi kuba kwaka cyane kandi iriya minsi uzumva bayisiba tariki 16 14 15 muri ya mezi ya kisilamu ayo matariki mvuze 13 18 15 ukwezi kuba kwaka cyane mu kirere ni nayo mpamvu bakwitiriye bayitiriye iminsi y'imyeru kubera ko ukwezi kuba nakubwiye ngo idini yacu amasengesho menshi uzasanga tukurikiza ikirere ukwezi kugaragara kwako kuri kwaka cyane ya minsi 3 bazahita yuko ari iminsi y'imyeru
gutyo gutyo dufite n'indi minsi tugenda dusiba gutyo gutyo noneho noneho hari ku gisibo turi kwitegura ubu bakita Ramadhan icyo cyo ni itegeko kuri buri muyisilamu wese w'umugabo ndetse n'umugore igihe nta kintu afite kimubuza gusiba ushobora kwibaza ngo ese kwanza ugira ngo umuntu asibe mu buyisilamu ari umuyisilamu agomba kuba yujuje ibiki icya mbere agomba kuba kugira ngo igisibo kibitegeko ku muyisilamu abayisilamu hano bakurikire cyane niba n'amategeko areba cyane kuruta abandi wenda nabandi ariko tubahaye karibu sabe twayimuhaye arayanga ariko wenda dufite icyizere ko nyuma y'iminsi azabyemera no kuvuga ngo icya mbere umuntu agomba kuba ari iki agomba kuba ari mukuru ubuyisilamu ntabwo umwana muto yari itegeko ko afunga umuntu igisibo gitegetswe kuri we ni umuntu ukuze ikimenyetso cy'ubukure mu buyisilamu ni ikihe ku muhungu ni ukuba yariroteyeho tuvuga imyaka 15 kuzamuka ku mwana w'umukobwa ni ukuba yaramaze kujya mu mihango iyo agiye mu mihango umukobwa mu buyisilamu aba yakuze n'igisibo kuri we mu buyisilamu kiba ari itegeko buriya rero iyo bavuze mu buyisilamu itegeko urabona muri leta iyo bavuze ngo kino kintu ni itegeko haba hari na punishment y'umuntu unyuranyije nacyo nuvuga ngo no ku gisibo umuntu udasibye nta kimubuza mu buyisilamu twe twemera ko haba hari ibihano byo ku mana nuvuga ngo aya ni amasengesho atazamo ngo ngewe sabe ndabizi ufite inshuti z'abayisilamu ushobora kuzaba uri kumwe nawe muri Ramadhan ukabona afasha kaji arakanywa uzamwigisha bino bintu nzamuha iyi video yumva ni ukuvuga ngo ntabwo ibi byo bizamo choice yo kuvuga ngo ngewe ngo ariko ntabyo nshaka oya ibi mu buyisilamu byo tuba turi kwiga ibintu by'amategeko y'idini hanyuma rero gusiba iyo umuntu akuze igisibo kiramureba icya kabiri ni ukuba ubwenge bukora neza adafite ubumuga bwo mu mutwe nigize kwigisha hano ku Isimbi cyangwa ahandi sinibuka nza kuvuga ngo atari umusazi abantu bavuga ngo ntabwo bavuga umusazi none muri ibi bihate terime zisimbura izindi cyane kera abantu bavugaga umusazi ntihagire icyo bitwa kuko ngo ntabwo byemewe bavuga ngo ubumuga bwo mu mutwe ni ukuvuga ngo igihe umuntu afite ubumuga bwo mu mutwe nabwo mu buyisilamu ntabwo arebwa n'aya mategeko aya mategeko areba umuntu muzima mu mutwe hakora neza nta kibazo afite hanyuma ikindi kindi igisibo mu bandi kireba ni umuntu utari imfungwa utari muri gereza abantu bari muri gereza kuri bo gusiba ntabwo ari itegeko kuri bo kubera yuko ubuyisilamu butegeka ikintu umuntu bukurikije ubushobozi afite bwo kukitwaramo wa muntu uri muri gereza ashobora kuzagira ikibazo cyo kubona amafunguro yo gusiburuka ku mugoroba niyo mpamvu ubuyisilamu kuri we ntabwo bwagize igisibo iki itegeko al asir imfungwa mu buyisilamu ntizitegetswe gusiba igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan utegetswe igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan ni umuntu ubona iftari uzumva rino jambo iftari ni amafunguro dufata ku mugoroba saa 12 igihe umuntu yiriwe yasibye umunsi wose uyu nguyu niwe urebwa n'iki n'igisibo ufite ubushobozi bwo kubona iki iftari ntabwo ubuyisilamu bwagutegeka ngo wirirwe wasibye kandi uri buburare n'ubundi oya paka igihe ufite ifunguro ryo kugira gute ryo gusiburuka abarundi kuvuga ni abantu bategetswe gusiba ukwezi kw'iki kwa Ramadhan hanyuma ikindi mu dini y'ubuyisilamu umugore uri mu minsi ye y'ukwezi ntabwo igisibo cya Ramadhan kimureba ntabwo asiba muri iyo minsi ye iyo minsi arayireka akarya nta kibazo hanyuma yazamara iyo minsi ye kuyivamo na Ramadhan yararangiye akazishyura ya minsi akayisiba mu minsi isanzwe wakadhalik ni nako n'umugore uri mu bisanza ibisanza ni amaraso umugore abona iyo amaze kubyara uyu nawe ntabwo arebwa n'igisibo aba ni ababujijwe gusiba mpaka igihe y'amaraso ye ahagaze hanyuma mu bandi bafite choice yo gusiba cyangwa kubireka hano twitonde maze kuvuga ababujijwe ijambo kubuzwa bisobanuye ngo nunabikora urabona icyaha ku mana aho n'umugore uri mu mihango n'umugore umaze kubyara kiba ari icyaha mu buyisilamu ahangaha abantu batega amatwi bumva aya ni amategeko y'idini y'ubuyisilamu hano hazamo icyaha ni ukuvuga ngo ubuyisilamu bwarabimubujije nk'uko atemerewe gusari ni nako atemerewe gusiba ariko noneho iswala no gusiba aho bitandukanira kuri uyu mugore ni hehe ni uko isengesho ryo ubuyisilamu burarimo babarira ntabwo ari ukuvuga ngo nava muri ya minsi azishyura aya masengesho yose oya ariko gusiba ko ya minsi arayisiba impamvu ni ukubera iki umugore ashobora kumara iminsi irindwi urugero ari mu minsi ye y'ukwezi akamaramo iminsi irindwi akibona ya maraso iyi minsi irindwi yose niba dusenga gatanu ku munsi ukubye inshuro zirindwi ni ubwo ni amasengesho angahe 35 ubuyisilamu hari icyo bita umumun balwa min mujibati tayisir ubuyisilamu ubona yuko uyu muntu niba umutegeka no kwishyura aya masengesho bizaba bimugoye cyane kubera ko aya masengesho 35 azamugora ariko naba ari iminsi urugero itanu yishe aho ngaho bizoroha nuvuga ngo ku gisibo bitandukanye n'iki no kugusenga gusenga amasengesho azaba menshi ariko ku gisibo iminsi izaba mikeya hanyuma ikindi hari abafite uruhushya rwo guhitamo gusiba cyangwa se kubyihorera
iyo mvuzemo guhita mu bisobanuro ngo uyu yasiba abone ibyiza byacyo by'igisibo yabireka nta cyahagize gute afite abone abahe mutega amatwi mu bumve ni umugore utwite uyu buyisilamu ntibwamutegetse gusiba nkuko aramutse yiyumvishamo kime imbaraga abagore baratandukanye mu gutwita hari umugore utwita ukabona burundu yahwereye byarangiye hari n'umugore utwita ebanu kajye ubona afite ibibaraga abaye yiyumvamo imbaraga zimushoboza gusiba nta kibazo ariko abaye yumva bimugoye ubuyisilamu bumwemerera kurya mu kwezi kwa Ramadhan hanyuma akazishyura iminsi yishye icyitonderwa hari abagore benshi biga ibintu bigiye bitandukanye bikabacanga mu mitwe b'abayisilamu hari abantu bigisha bakabwira abagore ngo umugore uri utwite cyangwa se uri konsa bo bareka gusiba bakazagaburira umukene iyi ni imwe mu mvugo z'abamenyi b'idini y'uwisilamu ariko idafite imbaraga mubayivuze harimo ibnu umar na ibnu abbas abana abasohaba masha Allah babona yuko umugore utwite n'uwonsa bareka gusiba bakazarisha abakene bangana nk'iminsi batasibye hari n'izindi mvugo z'abamenyi ariko imvugo ifite imbaraga iri nayo iriho jumhur abamenyi benshi b'idini y'uwisilamu nuko umugore utwite n'uwonsa bafite amahitamo yo gusiba no kubireka ariko iyo badasibye bategetswe kwishyura ya minsi badatanze ikiru ikiru niki ikiru ni ugufata umuntu w'umukene ukamuha ibiryo byamuhaza akarya turi kumwe sabe aha turi kuvuga ku bantu bafite choice yo guhitamo gusiba cyangwa kudasiba ninde n'umugore utwite n'umugore wonsa kubera iki umugore utwite ashobora gusiba akabura imbaraga bikamubana ibibazo cyane cyane umugore hari igihe ageramo urabizi gutwita ari amezi 9 arimo trimestres zigera kuri zingahe kuri 3 amezi 3 ya mbere hari ukuntu umugore yitwara bitandukanye na 3 ya kabiri bitandukanye na 3 ya gatatu hari igihe umugore agera atwita agakenera kuzajya agira akantu afata buri saha bigoye ko yamara amasaha agera no kuri 3 nta kintu ariye urabizi cyane ni nayo mpamvu ubuyisilamu bwanze kumukomereza bumuhitishamo nubishobora gusiba bijyanye n'igihe Ramadhan ije urimo uzasibe nutabishobora uzabyihorere wishyure ya minsi utagize gute utasibye hanyuma umugore wonsa n'ukubera iki kubera ko umugore wonsa nawe ashobora gusiba akabura amashereka akabura amashereka sabe buri abantu hano hanze hari abantu bafite agahinda k'inzara cyane imana igitworohereza duhe ibyo kurya sabe ndagusabira ku mana ko yazajya uguha amafunguro iwawe mu rugo rwawe ntazabure n'umunsi n'umwe kandi ujye uyansabira buri umugabo ajya asabira umugabo mugenzi we Robert wese nzi niba hari icyo wenda twamusabira Robert atahana imigati yabihagije ni ukuvuga ngo buriya sabe ejo bundi nigize kwakira umuntu arangije arambwira ati ikibazo kuri WhatsApp shekhe wallahi ngezaho umugore ari konsa umwana umwana yakurura agakurura amaraso bisobanuye ngo nta kintu kiba kiri mu nda tujye dusaba imana umuntu ukunda ujye umusabira imana ihora imuhe ifunguro buriya inzara iraryana niyo mpamvu umudini w'isilamu ni icyaha guhanisha umuntu inzara kera hari ababyeyi bajyaga bavugira umwana ngo nudasari nturi burye akanakoreka ngo akosore abakurikiye ndahamya ko bari buhite bakibuka cyane abayisilamu bahita bakumva cyane nudasari nturya buriya ubundi kiriya gihano ntabwo cyemewe mu buyisilamu guhanisha inzara ni ikintu kibi mu buyisilamu inzara iraryana sabe hari igihe umuntu akubwira ikintu nk'icyo ukumva urababaye kubera ukuntu inzara ibabaza ikindi mu mpamvu ubuyisilamu bwashyizeho gusiba kwiyiriza iki nacyo wenda reka tukivuge dutangira gusiba ryari ubundi ni ryari umuntu atangira gusiba mu buyisilamu dutangira gusiba mu gitondo iyo umuseke ugitambika saa 11 za mu gitondo tugasiburuka ku mugoroba izuba rirenze saa 12 za nimugoroba urumva amasaha tumara dusibye mu Rwanda ubwo twabigeranye nk'amasaha 12 kuva mu gitondo umuseke ntabwo ari izuba rirashe umuseke utambitse bisobanuye ngo ijoro riba rivuye mushobora no kureba aya ya Qur'an iratubwira iti hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr kugeza ubwo mushobora gutandukanya urudodo rw'umweru ku rudodo rw'umukara ubwo igihe ushobora kureba indodo ebyiri ziri hasi mu mwijima ugahita uzitandukanya bisobanuye ngo umaze kugera gute gucya nicyo tujye gusiba umuntu atangira kandi ikindi twebwe ukuntu dusiba bitandukanye n'ibyo abakristo twe gusiba ubujijwe kurya ubujijwe no kunywa niyo cyaba ari igitonyanga cy'amazi ubujijwe gufata ikintu cyari cyo cyose ngo warya cyarenga umuhogo kikamanuka ese sheha akamaro ko kutarya ni akahe turazana ko kugatanga abahanga mu bya siyanse nibo bagiye banagaragaza uburyo uno mugabo witwa Muhammad wacu yari umuhanga cyane mu magambo yakunze kuvuga yaravuze ngo sumu tasihu musibe muzagira ubuzima bwiza ari iriya minsi 30 tumara dusiba hari ikintu kinini abahanga mu bya siyansi bagaragaza
kigabanuka mu masukari yo mu mubiri umuntu abasanzwe afite no mu mavuta umuntu abasanzwe afite mu mubiri no mu myunyu umuntu abasanzwe afite mu mubiri ari ya masaha ugenda umara ya manywa hari byinshi bigabanya muri wowe kuri ntuza ku muvuduko wari ufite wo kuzamuka tubizi ko amavuta mu kuzamuka kwayo cyane niyavamo umuntu kurwara imitima n'ibiki byose amasukari mu kuzamuka kwayo cyane niyavamo umuntu kurwara ama diabete n'ibindi byose umuntu ashobora no kurwara diabete yo kubura isukari hanyuma imyunyu kuzamuka kwabyo nibyo bavamo bino gutyo gutyo nuvuga ngo ibyo turya byinshi nibyo bidutera buriya kurwara cyane no kuvuga ngo iki gisibo mu kamaro kabyo kimarira abantu nuko bigabanya za ndwara zishobora kuva muri bwa bwiyongere bw'amavuta bw'amasukari bw'imyunyu mu mubiri w'umuntu kugeza ubwo abantu bakora research bagaragaje ko iminsi abayisilamu bamara basibye 30 uko umuntu ayinjiramo siko ayisohokamo hari kiba kimaze guhinduka ku buzima bwawe kandi ukagira ubuzima bwiza ni nayo mpamvu intumwa y'Imana ahamagariye abantu gusiba ikindi kandi kamaro ka kabiri mu gusiba reka nkakubwira gusiba bituma wa muntu utazi inzara amenya ukuntu inzara iryana sabe kuri isi hari abantu batazi ko bibaho kubwirirwa hari abantu batazi ko bishoboka no kubwirirwa barahari umuntu utazi ko binabaho ko waburi cyo kurya wanabyumva akavuga ngo ibyo bintu muvuga nibyo wakwikanga ubwisilamu bwashyizeho ngo musibe kandi byitegeko kugira ngo wa mukiri ufite stock iruta hano twicaye inzara ni murya araza kumenya noneho ikitwa inzara niki atekereze kuri ba bantu babakene iyo babwiriye ukuntu babumva mu ndahameze sabe noneho ikindi kintu nshaka kubwira umuntu yiriwe yasibye amasaha mu gitondo ushobora gucapa rwose n'ibiganiro bitatu meze neza cyane twebwe babarimo bura turabizi iyo ufite nk'ishuri wigishamo mu gitondo n'ikigoroba abo wigisha mu gitondo rwose barasobanukirwa ariko ku mugoroba mwese muri gusinzira umwarimu n'abanyeshuri ni ukuvuga ngo akuka akaba kaheza akuka akaba ari gake uravuga ntibakumve neza kubera ukuntu biba bimeze mu nda kwa kubabara kwa imihogo kwa kundi yuma kwa kwicwa n'inzara mu nda ukumva imbaraga zagushiranye kwa guhagarara ukumva wapi biriya bituma utekereza kuri ba bantu babayeho mu buzima bwabo bwose ari gutyo babayo bituma rero ugira impuhwe nicyo cya mbere bigatuma noneho ufasha igihe cyose umuntu akuririye yuko ashonje ibi byose rero bikwigisha isomo byo kubanira abantu bo hasi neza bikagukuramo icyo bita kibri kibri bisobanuye ubwibone ubwibone arabaze ngo iblis ejo bundi nize kumva ikiganiro cy'umwe mu basore bahanga cyane ntabwo nabura kumuvuga ko mukurikira cyane ni janti buriya ndamukunda cyane madamu ni ujye umbwira ngo ariko ntushobora kurya mutumvishe n'akaganiro kamwe ke ambwira ati uyu muvandimwe rwose aba yavuze ibintu byumvikana cyane janti ejo bundi numvise ikiganiro cyari gusobanura ku ndwara yitwa iblis ubundi iri jambo iblis ni iry'icyarabu ubundi iblis ni rusoferu shayitani shitani niwe witwa iryo zina ni indwara y'ubwibone no kwiyumva wa muntu ufite mu bwibone ku buryo umukenaza yakwegera ikiyo cy'imodoka cyagahita yirukanka cyane adashaka no kumureba cyangwa kanamutuka ati vaho ngaho wakinuzaho niyo mpamvu ugisibo cyaje uribwe n'inzara umenye ngo wa muntu ashobora kuba ari kuribwa na cya kintu wigize kumvaho imana muri Qur'an iratubwira fa ammal yatima fala taqhar umwana w'ifubyi nakuzira ntuzamukankamire ntuzamubwire nabi wa ammasaila n'umuntu wese usabiriza fala tanhar uzirinde kumukunjira isura kumumokera kumubwira amagambo atari meza ca bugufi umworohere hari abantu rero n'umuwayize ya Qur'an n'izi aya batazumva bazazumvishwa n'iki no kuribwa na yanzara yaba ariye nibwo bazamenya ati burya koko abantu babura ibyo kurya ni gutya babayo bityo rero sabe icyo ni izo ni zimwe mu nyungu zo kugira gute zo gusiba hanyuma se na umuyisilamu niye myitwarire ikwiye kumuranga mu gisibo igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan mbere na mbere ni ukwiriza gusa ntabwo ari ukwiriza gusa kugeza ubwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisobanuye ngo amahoro n'imigisha by'Imana bimubeho aratubwira ngo malam yada'a qawla zur umuntu uzasiba ntareke kuvuga amagambo yitwa azur azur ni amagambo ameze ute ni ukuvuga ibyo utahagazeho upfa kuvuga amagambo menshi udafitiye ubuhamya wal amala bihi ntareke no gukora ibikorwa bibi bikorwa byose bijyanye no gutukana kurwana kuvuga abantu nabo basebya ibikorwa byose uzi bitajyanye na morale nziza hadithi iravuga ngo falaisa lillahi haja imana ntakikeneye kuri yo kugisibo cye fi an yada'a ta'amahu wa sharaba kuri we kuba yakwirirwa yaretse ibiryo yaretse ibyo kunywa bye ntacyo bivuze ku mana mu gihe atari tayari yo kureka amagambo mabi yo kureka ibikorwa bibi ni ukuvuga ngo iyo umuyisilamu yasibye amaso arasiba amaso asiba gute kureba ibintu byose utemerewe kureba urabireka amatwi arasiba gusiba gute kumviriza ibintu byose utemerewe kumviriza amaguru arasiba gute kujya ahantu hose habi
ubwo ugomba kuba nayo wayasinyisha ingendo zitari ntabwo ari zitari ngombwa mu Buyisilamu. Mu Buyisilamu bavuga izitemewe kubera ko iyo uvuze ngo zitari ngombwa hari igihe umuntu avuga ngo izi ziri ngombwa wakazigirira ngombwa kandi atarizo, ahubwo ni ingendo zose mbi ubuzibujijwe. Amaboko arasiba, ntiwemerewe gufata ikitari cyayo ngo kibe, ntiwemerewe gufata aho utemerewe gufata, muri make umubiri wose wirwa wasibye. Umuyisilamu wasibye ntiyemerewe kuvuga abantu ubasebya, umuyisilamu wasibye ntiyemerewe kureba nabi mugenzi we, umuyisilamu wasibye ntiyemerewe gutukana, umuyisilamu wasibye ntiyemerewe kujya ahantu hatari heza, umuyisilamu wasibye ntiyemerewe kurwana. Buri mico yose uzi mibi umuyisilamu yarakwiye kuba intanga rugero, kuba intanga rugero. Ibi rero abantu tubisobanukirwe neza, gusiba ntabwo ari kwicisha inzara gusa, ahubwo hari byinshi twigamo. No mu byiza dukura mu gisibo harimo kweza imitima, gusukura imitima. Iyo umuntu amaze iminsi 30, yaba umuntu wirwa mu busambanyi buri munsi, akabuhagarika iminsi 30. Buri umutima urongera ukagira aho gato y'ubuyanja. Umutima burya wirwa mu byaha ukabireka ukwezi kose. Hari ukuntu kwanza umuntu anagaruka muri mudi yo kumva Imana. Turi kumesa be. Hanyuma umutima w'umuntu urugero wirirwaga mu buzima, urugero tuvuge ngo bwo gufata ibiyobyabwenge, akavuga ngo nuko yinjiye mu gisiba kamara iriya minsi 30 ashobora kureka bya biyobyabwenge. Kuri we hari tazikiya, hari ukweza umutima aba abashije kubona, bituma noneho kiriya gisibo kimumarira akamaro ko kubona ko ibiyobyabwenge aretse iminsi 30. Sabe ikintu cyose uretse iminsi 30, ubu ufite n'ubushobozi bwo kukireka iminsi 366. Ikintu cyose niba umuntu ashoboye kwifata akamara iminsi 30 adasambana, wanabishobora umwaka burya. Niba umuntu yakwifata akamara iminsi 30 nta droga afata, n'umwaka wawumara. Ni nkaho inyigisho dukuramo, ni nkaho Ubuyisilamu burashaka kwereka ngo bino bintu bibi wakoraga niba umaze kuno kwezi kwa Ramadhan ubireka. Rwose fata n'icyemezo unabihagarike burundu. Yego. Sheikh, hari ibyo nagiye numva ngo ndabaza nk'umunyamakuru ngo mu gihe cy'igisibo umugore n'umugabo ntabwo bemerewe kuryama. Urakoze cyane. Bimeze gute? Uko kuri bimeze gute? Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo mu gisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan, umunsi w'igisibo nakubwiye ko ari ukuhera umuseke utambitse kugeza izuba rirenze, kuva mu gitondo kugera nimugoroba. Aya masaha uretse kurya ureka no kunywa ukabireka, ntabwo ari ibyo byonyine, n'ibikorwa byose bijyanye n'ibyishimo by'umubiri urabihagarika kubera Imana yawe. Ni ukuvuga ngo kubonana n'umugore ku manywa mu kwezi kwa Ramadhan mwasibye nabyo murabibujijwe. Uba wishe umunsi wawe. Keretse mu ijoro. Mu ijoro bwo nta kibazo. Ni ukuvuga ngo iyo izuba rimaze kurenga ku mugoroba, uba wemerewe kurya, uba wemerewe kunywa, umugore wawe rwose nta kibazo, kuzageza ejo mu gitondo rwose ijoro ryose. Ariko niba umuseke utambitse mutangiye umunsi wo gusiba, ufungura idirishya mukareba hanze. Niba oya, ntabwo ari mpaka. Dufite kalendari zerekana, dufite kalendari zerekana amasaha yo kurasa y'umuseke gutambika. Turi kumwe. Nk'ubu ngubu hari aho uzasanga umuseke utambika urugero saa 10:50 cyangwa se urugero saa 11 z'ijoro. Ziba zihari hano mu Bayisilamu zarakozwe. Rwanda Muslim Community, ibyo bita RMC, ubuyobozi bw'Abayisilamu mu Rwanda, buhereza abantu kalendari y'iminsi 30, amasaha yo gutangira gusiba, amasaha yo gusiburuka, amasaha yo kurya iftari, amasaha yo kurya idaku. Iryo jambo ntabwo ujya uryumva. Gufata idaku. Idaku ni ifunguro riguha imbaraga kugira ngo igisibo cyawe kigende neza, wumva uri strong, ufite imbaraga. Apana Robert kuba wajya gufata idaku ukarya indibu, wakwiriye guhondobera umunsi wose. Ni ukuvuga ngo uba ugomba gufata ikintu kigushoboza kugira gute. Hari abantu b'abakristo uzumva bavuga ngo Abayisilamu ntimukabishinge n'incakura cyane, ngo barabyuka saa 9 z'ijoro bakarya ibintu bibashoboza kwirirwa umunsi wose bameze neza. Biremewe kuba umuntu yarya idaku rwose akaba yafata ifu. Ni nacyo nkubwirira ngo ntabwo Ubuyisilamu bwashyizeho igisibo nko guhana abantu. Oya, iyo biza kuba ari uguhana abantu ntabwo bari gushyiraho idaku. Idaku ni ikintu kigufasha kwinjira mu gisibo ukomeye, kuko niba ubyutse saa 9 z'ijoro ukarya cyangwa saa 10, ukaba wafata ubugari ukaba wagusongera ubugari ukarya n'inyama ukarya neza nta kibazo, wiri gukomeye. Ariko hari abantu badashobora idaku, wabyuka akanywa amazi gusa. Hari n'umuntu ukubwira uti shehe rwose ngewe ntakubeshye n'amazi sinayabasha nijoro, akakubwira ati ngewe idaku yarananiye, turabafite ngewe kubera ko nirwa mu banyeshuri mbigisha ndabizi. Harimo nk'umubyeyi ukubwira w'imyaka 60 ati ngewe shehe ariya masaha pe wapi. Hari n'undi ukubwira ati ngewe ubugari bwanjye bugomba kuba buri tayari n'inyama zanjye ziri tayari. Hari n'undi ukubwira ati ngewe niyo nanywa icyayi n'umugati biba bihagije. Ibi byose ntacyo bitwaye rero. Hari ikindi kintu nshaka kudusobanurira. Hari abantu bakunda gasigara, usanga n'umukozi kwa Ramadhan yirirwa umunsi wose yasibye, yajya gusiburuka saa 12 za nimugoroba agahita atangirira ku gasigara. Biriya ntabwo byemewe mu Buyisilamu. Ntabwo byemewe, abantu banyumve neza. Ariko Abayisilamu ni njye mbona babikora. Ibyo ngibyo ni amakosa akomeye cyane. Nanjye mu buryo nzenguruka ari nyine. Kandi ikindi kintu mu Buyisilamu isigara rwose rirabujijwe. Isigara rirabujijwe. Nyamuneka mu Buyisilamu itabi, ibintu byose byica ubuzima ntabwo byemewe. Ariko ndasabye ndakeka nawe ujye ukunda gukurikira dokumentaire.
z'abantu z'ama miliyoni buri mwaka apfa kubera amatari. Ntabwo iki kintu w'Islam bwakemera. Hari n'abana b'abakobwa bakurikira bino biganiro ba mu bihugu by'Abarabu usanga bandika ngo none se Sheikh kw'Abarabu bari kunda n'ibiki. Ntabwo idini yacu tureba iby'Abarabu bakora. Ni idini riri mu bitabo rifite abarimu rifite abaryigiye. Abarabu ko bagukunda isigara cyane ntabwo byarigira ko ntacyo ritwaye mu w'Islam. Walidhalika rwo ndatanga inama yuko nyamuneka abantu mukunda isigara mwihate muvuge ngo reka twihumuha umuhigo. Ramadhan yose ngiye kureka kunywa itabi. Nushobora kumara iminsi 30 naryo ufashe umenye ko wanarivaho ubuzima bwawe bwose. Ngewe rero ni inama ntanga kandi yabagirira akamaro nyamwe. Mu gisibo muri mwezi Ramadhan nibwo ku misigiti uhasanga umubare munini w'abantu bambaye amakanzu yandi bavaho nayo abayisilamu n'utugofero n'utungutu twawe. Yego. Batishoboye baje gusaba. Kubera iki ari baba benshi ku misigiti. Urakoze cyane. Urabona urabizi kwanza urubyiruko rwa kisilamu. Urubyiruko rwose ngiye nyankunda kurwita kimwe bose ni kimwe muri imyaka y'aba teenagers cyangwa uretse na teenagers kuko iyo tuvuze teenagers ni uguhera kuri 13 kugera kuri 19 ariko ubundi dushobora kubikoresha mu buryo bwa balaga tuvuga imyaka yose y'ubusore guhera kuri 15 kugera nko ku myaka 30 yaba ari abayisilamu yaba atari abayisilamu urebye barahuje kamera kenshi kamera zo kwifuza usanga abana benshi b'abasore bafite abakobwa bakundana bafite ghetto rimwe na rimwe ugasanga uwo mukobwa w'abana muri geto rimwe na rimwe hari n'abana b'abana ari umuhungu n'umukobwa bibanira nk'umugore n'iki n'umugabo impamvu zabo niyo Ramadhan aribwo noneho batangira kurongora abantu ku bwinshi abasore benshi barongora hari igihe wa musore agira ubwoba akavuga ati ubu koko nzasiba niyirize ngo ndikwiyegereza Imana muri Ramadhan twubaha ndi no muri ibi bintu by'ubusambanyi akavuga ati reka mbihagarike mve muri uyu mwanda w'ubusambanyi nubake ngira umugore wanjye uyu mugore abe umugore w'isezerano niyo mpamvu rero ubona mariage ziyongera cyane mu Buyisilamu ariko rero nyankunda gutanga inama nyamuneka abantu mushaka kubaka ingo zigakomera mwifata imyanzuro yo kubaka rukora amadanije kuko niba ugiye kubaka kubera ko rukora amadanije akenshi nirangira buriya ruzasenyuka kubaka ni ikintu bisaba kwitonda ukicara ukagitekereza kubera ko niba hari urugendo rusaba ubwenge rusaba ibitekerezo ni urugendo rwo kubaka ntabwo ari urugendo rusaba guhuzagurika ni urugendo rusaba kuba umuntu w'umugabo kuba serious ntabwo rero byapfa kwinjira mu bwonko ukuntu wowe ugiye kubaka kubera Ramadhan kuko niba ugiye kubaka kubera Ramadhan kandi Ramadhan kikaba ari ikintu kimara 30 days iminsi 30 cyangwa 29 ya iminsi 30 nirangira the main aim impamvu yawe nyamukuru yatumye wubaka izaba igize gute izaba irangiye n'urugo biroroshye ko rwazasenyuka niyo mpamvu uri abasore inkumi mumenye yuko kubaka ni umuntu muba mugiye gukorana urugendo rw'ubuzima bwose kuri ba bantu se baba ku misigiti she abatishowe baza gusaba barabahereza uzasanga kubekera ubwo baba benshi cyane aha ni ukubera ko iyo Ramadhan igeze hari hadithi intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ivuga ngo idha jaa Ramadhan iyo ukwezi kwa Ramadhan kuje futihat abwabul janna imiryango y'ijuru Imana irayikingura wa ghulqat abwabun niran imiryango y'umuriro Imana ikayikinga yose wasufidat ash-shayatin amashitani yose agashyirwa ku minyururu ni nayo mpamvu uzasanga abayisilamu waruzi mu byaha mu buzima rwose bibera mu bintu by'ubudasobanutse byose Ramadhan ubone yahindutse urumva Imana itubabarire hari n'umuntu wigize kuvuga ngo ngewe ikintu nangira n'igisibo cyanyu iyo kije turahomba abanyiri utubari ngo abanyiri utubari barahomba urumva ibyo bintu ni ukuvuga ngo acuruza za nyama mudakunda astagfirullah ariko azabe ni ukuvuga ngo usanga ndabizi ariko bamenye ko nyine baba barengere ni ukuvuga ngo ikintu nshaka kubwira ni iki kubera iki twatubari duhomba kubera iki babakobwa b'abayisilamu waruzi bakora ya mico itari myiza bihaye akabanga akakubwira ati mwezi Ramadhan sinshobora kubera iki wawundi wafataga akayoga ubona yigize utya amashitani arazirikwa kandi nanone hari n'abakora ibyaha nanone muri Ramadhan ntibabura si ukuvuga ngo ntababikora barahari bikora ariko pourcentage igira gute iramanuka cyane yaba bandi bakoserezaga Imana bityo rero icyo nacyo ni ikintu cy'umugisha w'ukwezi kwa Ramadhan kuko abayisilamu babasha gutinya Imana warumbaje kubera icyo abakene bibuzura ku misigiti cyane imitima iroroha abantu bakumvira Imana ikiburi kikamanuka ubwibone bagafasha usanga muri Ramadhan ukuntu abayisilamu bafasha cyane kuruta iminsi yose isanzwe kubera ko n'ukwezi n'ukwezi abayisilamu bubaha n'ukwezi amashitana zirikwa n'ukwezi abantu babashaka impuhwe z'Imana n'ukwezi n'umuntu wagiye mu byaha bimeze utagaruka ashaka yuko Imana igira gute imuhabarira niyo mpamvu rero hari n'umuhamagaro iyo Ramadhan igeje duhamagara tuvuga ngo ya baghi al khair yewe wowe ushaka ibyiza shyiramo imbaraga ubishake ni igihe cyabyo Ramadhan nawe wowe uri mu bibi aqsir hagarika
uhitemo inzira nziza nange ni nawe umuhamagara umpamagara abantu bose bakuri kisimbi baba islam bitegura gusiba nkababwira nti yewe wowe waruri ushaka ibyiza bya Ramadhan dore Ramadhan iri mu nzira Ramadhan iri mu nzira tangira utunganye umutima wawe buhara buri byumweru bibiri ngo dutangire gusiba itegure winjire neza mu gisibo nawe wowe wibereye mu bintu bitagize bidasobanutse fata umwanzuro bivemo kandi ikindi kintu ngira ngo mpa abantu kwitoza mwitoze kuba mwamara Ramadhan ibintu byose bitari byo mubihagaritse Ramadhan nirangira ndabahereza rwose ikizere ko ikintu retse iminsi 30 n'ubuzima bwawe bwose burya wakireka yego yego cyane niki dusorezaho nka message cyangwa ubutumwa bukomeye nk'umushehe ikintu cy'ambere no gutumira sabe ku iftari y'umunsi wa mbere mu kwezi kwa Ramadhan ntabwo mvuze kwinjira idini ku iftari iftari y'umunsi wa mbere ndagutumiye wowe n'umuvandimwe Robert muzaze rwose dusangire umudamu ari hari azabatekera agapira ukeza muzarya ipira yatetswe n'umuzaho kaza muyirye ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa Ramadhan tusangire kuri iftari hanyuma ubundi butumwa nahereza abayisilamu n'abatari abayisilamu kubera ko iki kiganiro gikurikirwa na bose muri rusange nuko ni bihe tugiye kwinjiramo byiza twubaha cyane kuruta ibindi bihe byose bisigaye yemwe n'abatari abayisilamu muzajya mubona Ramadhan ije mukabona abayisilamu ari muzi mu bintu bitagize gute bifashe bakihakabangaho gato ntimukabaca intege mujye mubatera kuraje ahubwo mubagira inama mubabwira ngo ubundi mwagumye muri ibyo byiza iyo niyo nama nziza ubundi mwagumye aho mukareka kuvayo iyo niyo nama nahereza umuntu wese ukurikira bino biganiro yego yego reka dushimire Sheikh Ashraf ndayisenga ku kiganiro cyiza yewe munansabire dua abakurikiye muze kunsabira ku mana imwe gutsinda ibizamini byanjye kubera ko ubu ni mu bihe none nange ndi mu bizamini byanjye byo gusoza kino gihembwe narindi kwiga ntabwo biba byoroshye hari iwacu muri kaminuza ariko mujye mudusabira dutanga uyu mwanya tukaganiriza abantu b'isimbi natwe ariko mujye mudusabira ko gahunda zacu zigenda neza amadua ni menshi akenewe kuri Sheikh ubusabe waba ukeneye ari bwinshi cyane mujye mudusabira imigisha njye mbifuriza imigisha yaba ari abatabyumva kimwe nange wigisha yaba arabo tubyumva kimwe mwese ndabakunda cyane umugisha ari gupfa kuba ari umugisha nge nta kibazo cyo yinsabira hari ibyo tutumva kimwe uko myemerere nko nange ariyo mfite mugani wawe nahejeje nguni nawe urayiheza ubwo nyarawe turabaheza nguni kare Sheikh reka ngushimire kandi nkwifurize amahirwe masa nkwifurize kuzagira igisibo cyiza wowe n'umugore muzagire ibihe byiza kandi isengesho ryanyu nyagasana zaryumve n'abayisilamu bose muri rusange mbifurize kuzagira intangiriro nziza kugize kuzagira igisibo cyiza kugisoza genzaza inshuti zanyu nzazisura iraidi nizeye ko tuzayisura iraidi ndagutumiye umunsi wa mbere ndagutumiye n'iminsi yo hagati nushaka kuzajya uba Sheikh bita iftari yabaye tayari iftari izajya ibihari yego Sheikh wakoze cyane kandi bonne chance wakoze cyane Sabin.